Turifuza gufasha abana babiri b'abakobwa barimo kwiga muri science. Tukaba dukeneye umwana w'umukobwa umwe w'imfubyi wiga mu Muraho neza nshuti bakunzi badusangire, twongeye kwishimira kubana namwe kuri iki gicamunsi. Tukaba rero hari itangazo tubafitiye. Hariho turifuza gufasha abana babiri b'abakobwa barimo kwiga muri science, bakaba bafite ikibazo cyo kwishyura ishuri. Yego, bakaba bafite ikibazo cyo kwishyura igihembwe cya nyuma iki ngiki barimo. Nimba uzi umukobwa uri Burundi umwe n'uri mu Rwanda, ni ukuvuga ko ab'i Burundi mudukurikira kuri Dusangire, tukeneye umwana w'umukobwa umwe w'imfubyi urimo guhangayikira no kubona minervale yo kwishyura igihembwe cya nyuma, akaba aniga muri biology. Hanyuma rero no mu Rwanda tukaba dukeneye umwana w'umukobwa umwe w'imfubyi wiga mu ishami rya biology ukenewe kwishyurirwa igihembwe cya nyuma. Abantu be mwese muri aho ngaho, nimba ari umuturanyi wawe, nimba ari umuvandimwe, nimba ari inshuti, uzi umwana w'umukobwa utazi ahantu azakura amafaranga y'iki gihembwe cya nyuma, akaba yiga muri biology, mutwandikire hasi kuri YouTube hano, tuzamwishyurira iki gihembwe. Nuri Burundi ni uko nguko, mutwandikire hamwe tuzamwishyurira igihembwe. Twababwiye ko hano kuri Dusangire dusangizana abantu urukundo, tugasangizana abantu ubumenyi, ariko iby'umwihariko mu munsi turareba abana b'abakobwa b'imfubyi batishoboye biga muri siyanse, muri biology. Nuko rero naho ngaho turi bugarukire kuri iri tangazo ryihutirwa. Mudushirire connection cyangwa mudushire telefone zabo hasi, mutubwire nimba uzi ukeneye ubwo bufasha, turi tayari kumwishyurira. Siko bimeze? Niko bimeze. Murakoze cyane. Murakoze cyane, Uwiteka abarinde. Johnny muze abavandimwe hano kuri Dusangire, dusangire urukundo, dusangire ubumenyi, dusangire urukundo, dusangire ubumenyi. Muri abavandimwe badusangire nidanangaha, ndabasaba gukora subscribe no gukanda ku kazogera. Nanjye narabikoze, nkora subscribe nkanda no ku kazogera. Murakoze.